Tekereza neza, ese bireba ndaye nawe birakureba umva rero tega amatwi byiteho nawe birakureba twese biratureba ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 wowe uteze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro nongeye kugusuhuza ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire uyu munsi turarebera hamwe gutandukana kw'inshuti nabi no gutandukana mu byo bwubaka ikiganiro giteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara dusenge ngushimiye urukundo rwawe rutangaje uwiteka rwatumye uduha umwana wawe ukunda ngo atubere incungu adusubize ubuzima izina ryawe rihimbazwe nyagasani satani akomeza guteragana abana bawe akabashora mu nshuti zitari nziza ahubwo akabajyana mu nshuti zibashyira kure yawe niyo mpamvu nsabiye umwana wawe wese ufite ikibazo cy'amarangamutima y'urukundo ngo ayoborwe nawe kandi umufashe gufata umwanzuro ukwiye njyambaje mu izina ryiza ry'umucunguzi wacu Yesu amen gutandukana kw'inshuti birababaza niyo mpamvu iyo abantu bari mu rukundo batajya batekereza ku gutandukana kuko bibabaza umutima ugasanga ntibize n'uburyo byakorwamo neza ahubwo bigakorwa mu buryo butari bwiza bushobora gutera ibikomere kurushaho uwo mubabaro ugendanye no gutandukana ushobora kwirindwa haramutse habayeho gutandukana neza rero tugiye kurebera hamwe uburyo butari bwiza budakwiye gukoreshwa n'abakristo bugomba kugenderwa kuri irinde gutandukana n'uwo mukundana umusebeje hari igihe ushobora kuba ufite inshuti ariko ukumva utarimo kuyiyumvamo neza hakaza indi wumva ufitiye amarangamutima ugafata icyemezo cyo guhagarika ubucuti n'uwa mbere musezereho neza ariko wirinde kugenda umusebya umuhimbira n'ibyo atakoze cyangwa umwitirira ibyo atari byo kuko uyu usezewe abababajwe n'ubwo bucuti buhagaze kongeraho n'amagambo amutesha agaciro rero bituma icyizere cye kihangirikira kandi tugomba gufasha bene data bari mu ngorane kuruta kuba ari twebwe twabateza kujya mu ngorane ubundi buryo bwo kwirinda igihe utandukanye n'umuntu ni ukubimubwirira mu ruhame ukoresheje imyitwarire kugira ngo ubyumve neza igihe ushaka gutandukana n'umuntu aho kumuhamagara ngo mwicare umubwire ko urukundo rwanyu wifuza ko muruhagarikira aho ngaho kuko ubona hari byinshi mudahuje ntaho rubajyana se ahubwo ugahitamo kumwihorera ugashaka indi nshuti ukazacunga ahantu mwahurira hari abantu benshi ukaza gutunguka ufatanye agatoki n'iyo nshuti cyashya utayiva iruhande ku buryo bigaragarira buri wese ko mukundanye na wa wundi ushaka gutandukana nawe abibone agahita yibwiriza ko ibyanyu byarangiye ibi bibi cyane ndetse niba umuntu mukundana akaguha gahunda ukanga kuyitabira ntugire n'impamvu umuha ntiwongere no kugirana gahunda nawe ntacyo wamubwiye akazakubonana n'undi muntu kandi mugaragazanye ko mukundana
ibyo ukabikora ugira ngo yibwirize agucikeho iyo nikosa si byiza kuko wa muntu reka bimvuge mu mvugo urubyiruko rwacu rujye rubivugamo wa muntu wiciyeho utuma asigarana ibibazo byinshi kandi atazabonera ibisubizo bishobora kumutera ikibazo mu bijyanye n'amarangamutima ye ashobora kwibaza ati niki kibi nakoreye mugenzi wanjye ese n'amagambo mabi naba naramubwiye ese niyo mpamvu amaze imisa atanyitaba ntakaza umwanya wanjye ese kuki nabaye ikigoryi igihe atanyitabaga kuri telefone igihe namwandikiraga ntasubize igihe namuhaga gahunda ntazubahirize nanjye simbone ko byarangiye akaba yatangira kwishinja ko ari ikigwari ko nta bwenge agira ntacyo ashoboye atazi n'impamvu bigatuma kongera gukundana n'abandi bakobwa cyangwa se abahungu bimutera ikibazo kubera wa mutima wicira urubanza ahorana ibyo rero ni bibi bitera mugenzi wawe ibikomere ku mutima bizaruhanya gukira ubundi buryo bwo kwirinda mu gutandukana n'umuntu ni ukumuha icyizere ubisimburanya no kumwereka ko utamushaka nabyita ndagukunze ndakwanze ahangaha niyo uwo muri kumwe mu rukundo hakagera igihe wumva ko mutagikomezanyije aho kumubwiza ukuri kubona gukomezanya nawe bitarimo gukorohera wifuzaga ko muhagarika urukundo rwanyu ahubwo ugafata icyemezo cyo kumusezerera utabimubwiye kumugaragaro ahubwo uyu munsi ukaba umwana mwiza ukamwereka urukundo rwinshi ukamuha icyizere ko rwose nta kizabatandukanya bwacya cyangwa nyuma y'iminsi cy'umweru se y'ibyumweru bingahe ukongera ukamuzinukwa ukamubwira ko utashaka kumubona mu maso yawe ko byarangiye hashira igihe gito ukongera kumubwira ko ukimukunda ibi ukabikora ugira ngo we azabone ko udashobotse aba ari ufata icyemezo ukamwereka iyo myitwarire ngo akureke ibyandagukunze rero ndakwanze ndagukunze uyu munsi ndakwanze ejo bihoraho bituma wa wundi ubikorerwa acanganyukirwa mu ijambo ry'ururimi rw'amahanga navuga aba confused ntamenye yego yawe ni iyihe oya yawe ni iyihe bituma rero atamenya uko akwitwaraho bityo mwanatandukana ntamenye niba utazagaruka kuko uba waragiye umuha icyizere igihe kirekire ibi rero bituma gukura kw'amarangamutima ye gusa nk'ukujemo ikibazo kukagindira bigatuma kongera kuyasubiza ku murongo bimurushya cyane kuko bimusigira isura mbi ashobora gushyira ku myitwarire y'abakobwa bose cyangwa se abahungu bose irinde gutandukana n'umuntu mu gihe kibi no mu mwanya utariho niba muri mu ishuri cyangwa ushaka gutandukana nawe yiga irinde kubimubwira igihe kibizami cyangwa se buri buke agakora ibizami irinde kubimubwira mu gihe cy'iminsi mikuru isoza umwaka cyangwa se iminsi mikuru igendanye n'ibihe by'amavuko ye irinde kubimubwira imbere y'abantu mu ruhame cyangwa ku mbuga nkoranyambaga gutandukana ni igikorwa kigomba kuba cyihariye hagati y'abantu babiri ntabwo ari igikorwa cyo kujya ku karubanda niba wumva utagikomezanyije n'uwo muri kumwe shaka umwanya mwiza ubona umuntu adafite ibintu byinshi bimuteye impagarara maze umubwire ko ubona ko byaba byiza kuri mwembi ko mwahagarika gahunda z'ubucuti bwanyu kuko wumva utakibirimo ujye ufite ibindi biguhugije ubona hari byinshi mudahuza ubona hari ibyo utishimira n'ibindi n'ibindi ariko gufatanya umuntu n'ibibazo bindi afite bimuhangayikishije ukongeramo nuko umusezereye bituma wa muntu arushaho guhangayika gutekereza kukaba gukeya rimwe na rimwe akaba yafata imyanzuro itoroshye yo kuba yahagarika n'ubuzima kuko kubamo bisa n'ibimunaniye ndashaka kubabwira ko ubushakashatsi bwinshi bwerekana yuko abana bo mu kigero cy'imyaka 15 kugeza kuri 25 ndavuga urubyiruko biyahura abenshi babiterwa n'ikibazo cy'amarangamutima cyangwa cy'ubucuti cyangwa cyo bitaho urukundo hagati yabo irinde kandi gutandukana n'umuntu ukoresheje amagambo atumvikana neza cyangwa se imvugo idasobanutse banza wicare wisuzume urebe impamvu nyamukuru itumye wifuza kurangiza ubwo bucuti nurangiza nawe kuyumva neza nta mpamvu yo kuyica ku ruhande
igihe ugiye kumenyesha uwo muri mu bucuti ubimubwire neza ku buryo bwumvikana kandi umubere imfura ntubimubwirane uburyarya witonde kuko ushobora gutinya kw'abababara ugatinya kumwerurira ngo umubwize ukuri kwawe kose amenye aho uhagaze icyo gihe rero ntabwo ubutumwa bwawe azabwumva neza mubwire ko nawe bikubabaje guhagarika ubucuti bwanyu ariko nibyo byiza kuruta uko mwakomezanya kubaho mubeshyana kandi nta nicyo bizabagezaho kuko buri wese abarimo gutakaza umwanya wa mugenzi we no kwica amarangamutima ye ntugatume uwo ushaka gusezerera asigarana icyizere cy'uko mwakongera gusubira mu bucuti ahubwo mubwize ukuri umwereke aho uhagaze niba mudashobora kubonana imbona nkubone ni byiza ko wamwoherereza ubutumwa umumenyesha aho uhagaze ariko ukarangiza umubwira ko wifuza ko muzabonana ngo umubwire imbona nkubone kuko burya y'abantu barebana babasha gusobanukirwa neza ubutumwa butanzwe kuko umuntu areba n'uburyo butanzwemo akaba yasaba n'ibisobanuro kandi akabihabwa ariko se nikangaho n'umukobwa cyangwa umuhungu abwira umucuti we ati byanjye nawe birarangiye duhagarikire ucuti ahangaha ariko ntabisobanure neza agakomeza kumwohereza ubutumwa akakomeza kumubaza uko ameze n'uko yiriwe kandi yaratanze ubutumwa buvuga yuko ibintu byarangiye aha rero ntabwo amenye imvugo yawe uko imeze nimba ibyo uvuze cyangwa ibyo ukora ari byo urimo gutekereza ikindi ugomba kwirinda ntugatandukane n'umuntu ngo uhite usa nk'uwiruka ku buryo mutazongera kubonana cyangwa umwe mu mwanya wo kumuha ibisobanuro ibi gira ingaruka iyo adasobanukiwe biramugora kwakira uko gutandukana bikaba byamutera ibikomere by'umutima fasha mugenzi wawe rero nk'uko wakwifuza ko bagufasha abaye ari wowe basezereye cyangwa ari wowe mugenzi wakubwiye ko uhagaritse ubucuti nawe abantu bakuru bafite ubushobozi bwo kubungabunga imibanire yabo ikagenda neza ariko igihe ubonye byanze bitagenze uko ubyifuza nimutandukane neza ku buryo budakomeretsa bikomeye uwo mutandukanye cyangwa mumere nk'abandi bajye bavuga ngo aho umwe anyuze undi ashobora kuhanyuza umuriro ibyo ntabwo bikorwa rwose n'abantu bitwa ko bamenye Imana gutandukana neza bituma mwishimira ibihe byiza mwagiranye buri wese akishimira aho mugenzi we yamufashije ndetse mukanishimira aho imibanire yanyu yabakuye naho yabagejeje ariko kuko mubona kuyikomeza hamwe bitarimo gukunda mugafata icyemezo cyo kwihagarika buri wese abyumva abisobanukiwe bigatuma nta gukomeretsanya kw'amarangamutima kuba mu cyane Imana awija kitarangwa ni hafi Imana nami Yesu mukiza watumwe n'Imana Tumaze kurebera hamwe gutandukana kw'inshuti nabi reka noneho turebere hamwe gutandukana ku buryo bwubaka ku bantu bamaranye igihe bari inshuti ntibyoroha gutandukana habaho rwose gukomereka ku mutima gucika intege umujinya agahinda n'akababaro ariko birashoboka kubikora mu buryo bwiza ku buryo byoroshya ayo marangamutima yose bikarinda abatandukanye kuba bagira ingaruka zigendanye n'uko gutandukana mu yandi magambo bikabarinda kuba bahungabana kubabara ni ibisanzwe ikintu kitagenze neza gucika intege ni ibisanzwe ikintu kitagenze neza agahinda ni ibisanzwe ikintu kitagenze neza ariko nyuma y'iminsi mike bigomba gushira iyo rero bitagenze neza usanga byamarangamutima adashira ahubwo ugasanga biteye agahinda gakomeye cyangwa biteye guhungabana kugira ngo rero ubashe gusezera neza banza usengere icyo cyemezo ugiye gufata
banza umenye ko rwose uwo mwanzuro ugiye gufata ukwiye kandi ko ari ngombwa ko ufata. Gerageza gusabana n'Imana kugira ngo uyisabe kukuyobora muri icyo cyemezo ugiye gufata. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yeremiya igice cya 29 umurongo wa 11 kugeza kwa 13 ngo erega nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro si bibi kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga. Umurongo wa 12 wa kandi muzanyambaza muzagenda musenga nanjye nzabumvira muzanshaka mumbone nimunshakana umutima wanyu wose. Ntabwo Imana izakuyobora gusa ahubwo izanaguha imbaraga zo gukora igikwiriye. Saba Imana iguhe amagambo meza yo kuvuga kandi iguhe n'uburyo bwo kubivugamo kandi usengere n'ushaka gutandukana nawe ngo azabyakire neza kandi ntibizamusigire ingaruka zitari ngombwa. Icya kabiri ugomba kugisha inama. Niba ugishidikanya gisha inama. Iyo nama ugomba kuyigisha umuntu wizeye kandi wubashye ubona ko koko yakugira inama nziza. Igihe dufite ikibazo cy'amarangamutima hari igihe tuvuga cyangwa tugakora ibintu dushobora kwicuza nyuma. Ni abantu bangahe barakara bakavuga amagambo menshi bakavuga amagambo mabi rimwe na rimwe arimo n'ibitutsi se bakagira umujinya watuma banakubita cyangwa bamena ibintu kubera umujinya ariko waza gushira bakaza kwicuza ibyo bavuze cyangwa bakoze kandi rimwe na rimwe bitagifite igaruriro. Niyo mpamvu rero ari byiza gushaka inama ku muntu ubona yagufasha kubanza gushyira amarangamutima yawe mu mwanya. Uwo muntu ashobora kuba umubyeyi, ashobora kuba umupastoro, ashobora kuba umuntu umujyanama mu byingo cyangwa umujyanama mu by'imitekerereze. Kumusobanurira ikibazo cyawe neza n'impamvu ufashe uwo mwanzuro bituma urushaho kubyumva neza nawe ndetse kubibwira utabirimo akubera nk'indorerwamo noneho ukabasha nawe kubyumva kurushaho no gutera intambwe igana ku cyemezo cyawe utagifite gushidikanya. Wishaka gutandukana werekanye ko ufite intsinzi. Hari urugero rw'umukobwa n'umuhungu bari inshuti noneho umuhungu agakunda siporo cyane ku buryo umwanya we munini yawuhariraga siporo akayivamo ajyana mu mupira w'amaguru ukavaho hakajyaho umupira w'intoki uwo bita basket. Ibyo rero bikababaza umukobwa bakundanaga we yabibonaga nk'ikibazo igihe kinini akajya biganira n'umuhungu. Umuhungu yaramubwiye ngo urabizi ko siporo ari ubuzima bwanjye twakundanye nkunda siporo wasanze ubizi sinumva rero ukuntu utangiye kubigira ikibazo. Ubwo umukobwa nawe ntiyihanganye baratongana babwirana amagambo atari meza habura n'umwe uca bugufi batandukana buri wese ashaka ko mugenzi we aba ariwe usaba imbabazi kugira ngo haboneke umunyamakosa n'utsinzi. Hagati yabo rero ko bose bashakaga intsinzi habuze umunyamakosa birangira batongeye kuvugana kubera gukomeza kwihagararaho bamara igihe kinini batongeye kuvugana. Nyuma y'amezi 6 ubucuti bwabo burarangira ntawongeye kubonana n'undi umwe aca ukwe undi acukwe. Ariko bavugaga ko batandukanye nabi bababaye bose kandi basigarana buri wese urwibutso rubi mu mitima rwa mugenzi we kubera uburyo batabashije kuganira neza ngo banatandukane neza. Nubwo twavuze ko gutandukana bibabaza ariko iyo bikozwe neza ntibisiga amarangamutima akomeye cyangwa ibikomere bikomeye ariko iyo bikozwe nabi bisiga amarangamutima mabi ndetse n'ibikomere ku mutima. Niba mutandukanye banza urebe ibyiza biri muri wa muntu mwari mu bucuti. Iyo bwiye umuntu ko ubona bitagishobotse ko mukomezanya wa wundi usezeweho yumva atakaje ikintu gikomeye ndetse n'icyizere muri we kikagabanuka. Niyo mpamvu rero nimujya gutandukana utagomba kumwereka intege nke ze zose afite kuko zizaza ziyongera kuri kwa gutakaza bitume rwose agira ihungabana. Mubwire nibura ikintu kimwe cy'ingenzi wamubonyeho cyiza, umubwire uruhare rwe rwiza mu mibanire yanyu, umubwire icyo wamwigiyeho cyiza bituma nubwo mutandukanye
atakubona nk'umwanzi, ahubwo abona ko bitashobotse ko bikomeza, ariko byibura hari icyo imibanire yanyu yamaze. Uriya mukobwa navugaga mu kanya kuri rwa rugero nari nabahaye, iyo aza kubwira umuhungu ati nakwigiyeho byinshi, namenye ko kwita ku buzima bwanjye ari ingenzi, kandi twagize ibihe byiza byinshi byagiye binyubaka, kubera rero umwanya utagishobotse ko nkubona uhagije nk'uko mbyifuza, rekane kwikunda nubahe ibyifuzo byawe. Niyo mpamvu ari byiza ko twahagarika urukundo rwacu, nawe ukabona umwanya uhagije, nanjye mbone igihe cyo kwiyitaho. Uru ni urugero rworoshye, ibi byafasha umuhungu kandi ntibikurure intonganya, ku buryo umuntu ashaka no kuba ari we wegukana intsinzi mu gutandukana. Reba kandi wemere nawe intege nke zawe n'uruhare rwawe. Kwemera intege nke zawe bituma wiga kwakira uruhare rwawe, bigatuma ukura mu ntekerezo. Reba impamvu imibanire yanyu itagenze neza, maze urebe uruhare rwawe uko rungana. Ibi bizagufasha gufata icyemezo no guha ibisobanuro mugenzi wawe bitagukomerekeje kandi bitanakugoye. Turebeye kuri rwa rugero rw'uriya muhungu n'umukobwa navugaga, umukobwa yicaye akareba uruhare rwe mu mibanire ye n'uriya musore, yari gusanga ari uko umukobwa ntakunda siporo, byatumye adafasha umuhungu ngo amube hafi mu mikino ye ngororamubiri. Bagitangira ubucuti yamweretse ko abikunda, azi ko azamuhindura, ariko yasanze yaribeshye kuko atamweretse ukuri kwe kose. Ibijyanye na siporo cyangwa imikino, uwo mukobwa ntabwo yabikundaga na gato. Akamusaba imbabazi ko atabikoze ku bushake, ko yamukundaga, yumvaga nibamara kumarana igihe azajya muha umwanya uhagije akazamukuramo iby'imikino, ariko ko yibeshye ubwo bagasezeranaho neza. Kubwiza ukuri nk'uko twabibonye bituma usezeweho yiga akamenya ko imwe mu myitwarire ye yatumye atakaza inshuti, akaba yakwiga guhinduka kuko abamenye ko imyitwarire ye ishobora kuba ibangamye. Ibi binyibukije kera ahantu nigeze gusaba akazi, noneho nako kazi twakuraga ko twakundaga gusanga abagenerwa bikorwa aho batuye, bituma bashyiraho itegeko ry'uko tugomba kugenda kuri moto, noneho bategeka yuko abakozi bose bagomba gushaka ibyangombwa byo gutwara moto kugira ngo twese baduhe za moto tujye tujya kureba abagenerwa bikorwa tubasanga iwabo. Kubera ko natinyaga moto cyane, rero byatumye mfata icyemezo cyo gusezera akazi, ariko nsezera mbabwiye igitumye sezeye, ko nsezeye kubera ko ntinya cyangwa numva ntashobora gutwara moto, bituma akazi ngasezera. Icyakurikiyeho kubera ko nabwije ukuri abahawe akazi nyuma yanjye, icyo kintu cyo gutwara moto babazaga ubishoboye ufite n'ibyangombwa bakabimushakira akayitwara, utabishoboye bakamujyana, bituma abantu bo muri icyo kigo bagenda basigara bavuga ngo kuba naravuze ko gutwara moto ntabishoboye byatumye boroherezwa itegeko ryo gushyiraho abantu bose ngo batware moto rirahagarara. Ni ukuvuga rero ngo ahangana n'amarangamutima yawe cyangwa imyitwarire yawe cyangwa inshingano yawe mu cyemezo ufashe, iyo ukivuze ukakibwira mugenzi wawe, bituma akura akamenya ikibazo, icyo yafataga ko ari ikintu cyoroshye kiko ntacyo gitwaye, ndetse akaba yagira ko atangira kugerageza kwiga kukireka kugira ngo bizamufashe mu buzima bw'ahazaza. Igihe rero wumvise ko umutwe wawe byasobanutse, shaka uburyo bwo guhita uhagarika imibanire, aho kugira ngo ukomeze uti igihe cyawe kandi ukomeze guha ibyiringiro bidahari mugenzi wawe. Ni byiza ko wahagarika imibanire vuba na bwangu igihe byasobanutse mu mutwe wawe. Ntugate umwanya ugira ngo wite ku muntu wumva utagifitiye amarangamutima. Igihe icyemezo wagifashe, shaka umwanya wo kugishyira mu bikorwa. Uzakomeze kwizera ko wenda uzahindura umuntu, ko wenda nyuma y'igihe runaka bizikemura, cyangwa ko wowe uzahinduka. Mu gutandukana, bwira uwo mutandukanye ibyo yagufashije mu buzima bwawe. Ibi bituma abona ko igihe mumaranye kitapfuye ubusa, ko nubwo mudakomezanyije ari icyavuye mu mibanire yanyu cyiza, bikamuha imbaraga zo kuba yakomeza no kuzashaka inshuti mu buzima buzakurikiraho. Fata umwanya wawe kugira ngo ukire akababaro ko gutandukana mbere y'uko mwongera kubonana n'uwo muntu. Nubwo mwatandukanye neza, ntibivuze ko mugiye kuba inshuti zisanzwe ako kanya.
bisaba umwanya kugira ngo umutima wawe n'ubwonko bwawe ubwumvishe icyemezo wafashe. Niyo mpamvu atari byiza gukomeza kubonana n'uwo mwatandukanya ako kanya. Banza ufate umwanya kugira ngo buri wese yumve ko imibanire y'umwihariko yarangiye. Kandi si byiza kugenda uvuga cyangwa utanga ibisobanuro mu nshuti zanyu ku bijyanye n'imibanire yanyu. Ikindi mu kwirinda kugumana mu bucuti busanzwe ako kanya, birinda ko uwo mwatandukanye yakoresha iyo mibanire mishya kugira ngo agufate nk'ukugwatiriye. Hari abantu benshi batandukana, usezerewe agasaba mugenzi we ngo nta kibazo rwose, byose tuzakomeze tube inshuti zisanzwe, agashaka ko mukomeza kubonana no kuganira nka mbere. Ibyo rero si byo, ntibibafasha, ahubwo bishobora kubateza imitego itandukanye, aho uwo wasezerewe ashobora kuguteza ibibazo kubera kutabasha gucunga amarangamutima ye, akaba yashaka no kukwihimuraho. Aha ndagira ngo nsobanurire unkurikiye ko ibi byose navuze ari ubucuti hagati y'urubyiruko, ntabwo ari hagati y'umugabo n'umugore babana. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha, naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka, fasha urubyiruko rwacu rubashe kumenya gufata icyemezo cyiza, kandi ubafashe kuyobora amarangamutima yabo. Ubwo Satani azagenda abereka inzira nyinshi zitari nziza, uzabafashe mu mahitamo yabo, bahitemo inshuti zikwiriye, kandi abahisemo izidakwiriye nabo ubafashe gutandukana neza byubaka bagenzi babo. Bisabye mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza ugira ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umbare! Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.